Yes, reka nizere ko aho muri mumeze neza kandi muri namahoro ni TV bose babireba nyine twa Romeo Janvier nkuko menyende tugenda tubageza amakuru atandukanye y'imidagaduro gusa uri uyu kuri uyu munsi tugiye kuganira n'umukozi w'Imana n'umuvugabutumwa n'umusore nkuko mbibona uko ndabona irokize ntambeta ziriho wambaye neza agashati kumweru cravate gasaha ari smart umukozi w'Imana uri smart ndakwakira umukozi w'Imana murakoze cyane tujye kuganira cyane kubijyanye n'ivugabutumwa yego usanzwe ukora ari kuyemo n'ubuhamya bwawe muri rusange ariko mbere na mbere turagusaba banza turagize Imana kujya ikiganiro cyacu cyo kuza kuyoborwa n'Imana kuva gitangira kugeza kigera ku musozo ya bene data nshuti z'umusaraba ndabasuhuje mu izina rya Yesu amahoro ya Kristo abane namwe bansabye gusenga bora ni bansaba kwivuga ndaza kwivuga reka dusenga Imana Mana data wa twese Imana nziza Imana ifite ubutware n'ubushobozi nongeye kugushimira kubwo uyu munsi mwiza wemeye ko ndi bugere kuri izi kamera ndagusabye kugira ngo muri kano kanya uwiteka nyiringabo Imana umanure imbaraga zawe umanure uburinzi bwawe kuri twebwe muri kano kanya n'uzubane natwe muri kano kanya ikiganiro tugiye gukora uzukiyoborere n'abari twebwe ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro reka uwiteka nyiringabo Imana ndetse n'imitima iri bwumve ibyo turi buvuge reka uyihe kugubwa neza reka abarwayi baze gukira uwiteka nyiringabo Imana reka buri muntu wese ahari mu nce zigeze zitandukanye z'isi ya kirimpinduka gahubwe nubane natwe mu izina rya Yesu amen ati mu izina rya Yesu amen tujye kugana n'ubundi n'uyu musore ugiye kutwibwira mu buryo burambuye niba wa mugana ari umusore cyangwa se ni umugabo nshobora kuba wenda ngabanyije amalanka ye kandi ari umupapa nubatse n'urugo muri rusange reka nkwakire utangire ubwira abadukurikiye muri rusange kugira ngo tuze kubona uko twanzika ikiganiro muri rusange murakoze cyane nongeye kubashimira kuba mwemeye ku mikaze kuri televiziyo yanyu ndashimira Imana mu byukuri ni imbaraga z'Imana mu byukuri ndashimira Imana by'umwihariko nabwo nari mbizi neza ko uyu munsi ndi buze kugera hangaha ariko buriya yo yari ibizi mu byukuri reka nivuga amazina yanjye nitwa haba gusenga Jean Dodie ndo mu Kristo wo muri ADPR ndo mu Kristo wo muri ADPR ariko nkunda kubivuga ngo mu rugo nabwo ari nahangaha ahubwo nisanze hariya kimisagara nkuko hari abagiye bava muri Amerika bagera mu bihugu bitandukanye nanjye nisanze hano kimisagara ariko mu rugo nabwo ari nahangaha mu iwacu ni mu ijuru kandi ndabizi neza ko nzajyayo nuko hari misiyo yanzanye kandi ngomba kuyirangiza nimara kuyirangiza nashidikanya nzagenda uri murumva rero amazina ni haba gusenga Jean Dodie ndi umusore ariko mu gihe gito ya cyane ndahamya neza ko kubera Imana izabigenza neza mfite abavandimwe fita ababyeyi ahasigaye Imana iduha umugisha ndumva nacyo nibagiwe ungana gute mu myaka mu myaka ndo umusore muto ya ndo umusore w'imyaka 26 urimo urumva ko ndacyafite iminsi ndaza kuza kongera kwibaza gatoya mbere yuko utunyiramo muri ugo hamya gute wahisemo kwakira gakiza ukiri muto ndetse no gufata inzira kuba umuvuga butumwa ukiri muto kuri iyo myaka ntago bisanzwe habire nagoye by'umwereko kugende ku rubyiruko rw'iminsi urugero nkanje kuri imbere buri urakoze cyane kubwo icyo kibazo kizumbajije uburi andahamya neza niba hari umuntu ushobora kuvuga ngo afite ubuzima ni umuntu ufite Kristo niyo mpamvu kuba narakiriye agakiza nyiri muto ya nubuntu bugeretse kubundi ndahamya neza ko hari benshi bifuje kuba wenda bakizwa nk'uko nanjye nakijijwe nyiri mutoya ariko nanone buri umenye ko gukizwa uri mutoya no kuba wabwiriza ni ibintu bihabanye cyane hari ugukizwa uri mutoya warangiza ugahabwa n'Imana yo kubwiriza none rero nge ndashimira Imana ndabyibuka icyatumye ngewe mitamo gukizwa nibyo narindimo kandi bidafite umumaro niyo mpamvu nahisemo gukizwa Imana ingire neza Imana n'Imana yo kubwiriza niyo mpamvu muri kano kanya nicaye ahangaha reka twanze ikintu ubuhamya bwawe mu buryo busa nk'ubuvunaguye cyangwa se burambuye bitewe no kwenda wabiteguye ubundi turaza kuza gukomeza n'ijambo ry'Imana nk'umukozi w'Imana undi muri rusange tunakomeza n'ibibazo bimwe na bimwe nanjye nati ibintu bizo kuza kukwibariza murakoze cyane nabanze ubuhamya cyane nabanze ijambo ry'Imana mubanze iki ubuhamya murakoze cyane kuko njye mbona n'abakozi b'Imana baba evangeliste bakomeye yageze ahantu kubwiriza ati mbanze iki ubuhamya ati ubuhamya murakoze cyane buriya reka nkubwire buri impamvu tuvuga ubuhamya impamvu tuvuga ubuhamya nuko hari abandi bari mu buzima nk'ubwo twabayemo
ku buryo babyumvise bahinduka nabo barangiza bakongera bakagira ibyiringiro by'uko Imana yakuye runaka aho yarari nabo bahava kandi impamvu dutanga ubuhamya nuko hari abandi bavuye mu buzima bubi bari mu buzima bwiza bashobora kongera kwibuka bakavuga ati eh tuziko nange nabaye muri bwa buzima niyo mpamvu tuvuga ubuhamya rero mu byukuri ngiye kuvuga ubuhamya mu bintu bice byagiye bingora cyane ndabanza nibande wenda mbere narakizwa ndahamya neza ko nari mu buzima bubi ngewe navukiye za Butare maze kuvukira Butare ariko nakuriye nahangaha no kuvuga ngo guhera mu mwaka wa 2010 ndumva ari 2010 nabaga ahantu hitwa zanuza hariya za Remera mba mu rugo no kuvuga ngo rero nakuriye mu rugo ubuzima ari bubi ndabyibuka icyo gihe navomeraga abantu mbavomera amazi icyo gihe twakoraga nk'ibirometero ndumva ni bitandatu ahari ni ibirometero bitandatu tujya kuvoma aho twajyaga kuvoma hari kure cyane noneho nkajya njyana injerekani ndabyibuka icyo gihe nari mfite imyaka 12 nkajya njya kuvoma injerekani y'amazi nkaza bakama igiceri cy'ijana navoma injerekani eshanu gusa kugira ngo ugire amahirwe wenda yo kugira ngo uvome injerekani eshanu muri iyo myaka 12 byabaga bigoye ndangije nkajya mvomera abantu nkajya kubazanira amazi umaye ijana umaye senkani nkayakira ikibazo cy'inzara cyo byabaga ari hatari ndabyibuka hari umupapa witwa Gateoneste Imana imuhe umugisha buriya yambaye hafi mu gihe cy'ishuri nari ndimo icyo gihe Gateoneste najyaga kumurangurira nkamurangurira umuceri nkajya kumuzanira agafuka k'isukari mu myaka 12 nkajya kumurangura utuntu tujye dutandukanye ndabyibuka rige namutoreraga ibishyimbo namara kumutorera ibishyimbo byamara gushya akama ibishyimbo akaba aribyo nirira mba muri ubwo buzima ndabyibuka noneho ikintu kigeze kunkomerera rimwe mu buzima ndabyibuka nigeze kurwara ndaremba hahandi ewa ni ndwara iburape ndabyibuka no guhera 2015 mu matariki yo hejuru 2015 ndabyibuka ni mu itariki nimba ari 17 nimba ari 18 hafi aho ngaho nabaga I Kanombe ndagenda ndakubitika ubuzima buranga ewa ndarwara ndananuka nciramo ariko ndashaka kugira ngo nze kuza kuganisha noneho ku ijambo ry'Imana niyo mpamvu mbanje kuvuga ubuhamya bw'ibyambayeho noneho ubwo burwayi ndarwara ewa n'abantu baramanurira cyane urakize Imana iragukijije ibyo byose ndabyumva icyo gihe urabyumva nari nyiri umupagani nari narakizwa noneho ndabyibuka umugoroba umwe ndihuse cyane nk'uko wabinsabye umugoroba umwe nararwaye kwa muganga baburi indwara ku buryo byajyaga nka saa 12 nkarwara nkaremba noneho nza kuryama maze kuryama ngiye kubona mbona abagabo babiri bari bambaye amapantaro y'umweru n'udushati tw'umweru tw'amaboko magufiya barangije baranyegera ngiye kubona mbona umugabo umwe yanyoze hano mu rubavu anyura mu rubavu amaze kunyura mu rubavu noneho undi arambwira ngo gukira kwawe nabwo ari imbaraga z'abantu ahubwo ni njye ugukijije guhera uyu munsi uzajye mu rusengero ndangije bamaze kumbwira gutyo ndabyibuka hari nko mu masaha 8 twagiye mu cyumba cyitwaga abanyamugisha hari icyumba cyabaga muri karitsiye habaga ibyumba by'amasengesho icyo cyumba cyitwaga abanyamugisha noneho tugiye gusengera yo rero umumama umwe wari waturutse cyangugu arambwira ngo indwara wari urwaye Imana yagukijije ndakubwiza ukuri navuye aho ngaho nanjye ubwanjye nagize izo nzozi abo bagabo barabimbwira sinabyemera n'uwo mumama arabimbwira ndataha ndabyibuka buri nimugoroba nararwaraga sinigeze ndwara mva gusengera aho hantu buracya icyumweru kirashira bibiri icyumweru cya gatatu nibwo nafashe umwanzo ndavuga ni rero nari umusilamu ndavuga ni ngiye kuva mu basilamu nibera umwadeperi kubera iki kubera ko nageze mu badeperi bahita bambwira amagambo n'ubundi ahuye nayo abo bagabo bambwiye ndavuga ni ndajya muri adeperi guhera ubwo ngubwo rero nibwo natangiye kwiga umubatizo nize bwa mbere bitewe n'uko nari nyiri mu byaha birangira nabwo nabatijwe abandi barababatiza njye sinajyayo ndabyihorera inshuro ya kabiri ndabyibuka ku itariki 17/2012 nibwo nabatijwe icyo gihe nibwo nagiye muri adeperi
no kuvuga ngo ninjiye ADPR ndabyibuka nyimara kugira muri ADPR ninjiranye ndabyibuka nyimara kuva uhantu Imana yambwiye amagambo akomeye Imana yarambwiye ngo ndakwambitse Imana irambwira ngo ndakugaburiye Imana irambwira ngo yambwiye yumva igupfunyika ikintu kitwa amasezerano imbwira amasezerano ndavuga ni kabisa ahubwo nari narazubaye ubuzima n'ubu ngubu ariko ngo ce mu ryuvuga wenda razakomerezaho hari abantu bibaza ngo umuntu avugana n'Imana gute muvugana n'Imana gute kugira ngo ayo masezerano nuko uvuga ngo urakoze cyane buriya ikintu cy'ambere ndashaka kukubwira wenda uburyo umuntu ashobora kujyana communication n'Imana buriya ndahamya neza ko buri muntu agira imyizerere ye ariko twebwe ubwacu twebwe dufite Imana ivugana natwe singombwa kwivugana natwe ngo umuntu aza kubwire singombwa kwivugana wowe ubwa ushobora no kuburyamye ukagira inzozi runaka ikagusanga mu nzozi ishobora gukoresha umuntu uraho ngahusanzwe we akaza akakubwira ikintu we yakubwira ikintu wowe ukaba wacyumva ukagipinga ariko mu byukuri Imana nabwo ishobora kumanuka ngo uyibone ihagaze imbere yawe ngo ivugane nawe hoya Imana ishobora gukoresha umuntu Imana ishobora kugusanga mu nzozi yakuvugisha mu buryo butandukanye kubera ko buriya haro buriya iyo tumaze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza hari Imana duhabwa hari umuntu uhabwa Imana yo kwerekwa ushobora kwibaza ngo umuntu yerekwa ati buriya hari ibanga twebwe dufite ku buryo niyo wambaza ngo ubusobanuro n'ubuhe njye ubwanjye ntabwo napfa kubona ubusobanuro naguha ariko twebwe ubwacu dufite umwihariko dufite uko tubana n'Imana no kuvuga ngo twebwe hari ibyo tubona nyamaze undi muntu wese atabona ukaba ushobora kwibaza ngo ukamenya ngejo bizagenda gutya kandi umuntu buriya baravuga ngo ubundi ngo bubejo ruko bwageze ntabwo twavuga ngo ejo kuwa kane ngo bizaba bimeze gutya utaragira muri uwo munsi ariko twebwe dushobora kumenya kuwa kane uko bizaba bimeze niyo mpamvu rero twebwe tujyana communication n'Imana ishobora kukuvugiramo ukambwira ikintu nyamara ari Imana ibikoze ishobora gukoresha umukene ugendesha ibirenge akaza akakubwira ati bimeze bityo ibyo bintu bikabaho twebwe rero nuko tuvugana n'Imana mu nzozi ubwirwa n'iki niba atari inzozi zisanzwe urose cyangwa se kuvuganye n'Imana Buriya ndahamya neza Yesu niyo magambo akomeye Yesu yigeze avuga ijambo rikomeye aravanga icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira no kuvuga ngo uwo mwuka wera akimara kumanuka hari byinshi yaduhishuriye babyita ubundi guhishurirwa no kuvuga ngo ubundi twebwe ushobora kuba wenda uryamye uri mu nzozi buriya inzozi Imana iyigusanze mu nzozi urabimenya niyo atari inzozi ziturutse ku Uwiteka nabwo urabimenya kubera iki reka ngubwire n'icyo nshaka kugusobanurira buriya no kuvuga ngo iyo uryamye bisanzwe ushobora kuba ufite ikibazo runaka cy'uburwayi noneho icyo kibazo cy'uburwayi ufite ukajya kubona ukabona nibyo nakubwiraga ukabona ngo abamarayika baraje bagukozeho bitewe naho ufite ikibazo ushobora kuba ufite ikibazo cy'imbavu cy'impyiko bakagukoraho no kuvuga ngo niba uwo muntu agukozeho wowe ubwa ukabona urakize aho ngaho n'Imana ibibikoze niyo mpamvu rero ngubwira ngo mu nzozi ishobora no kuza tuvuge wenda mfite ngavuga ngo wenda nyene y'umugore noneho nkajya kubona nkabona wenda mfite nk'abakobwa babiri nshobora kubanereta urumva noneho Imana ikanyereka nk'umukobwa umwe ikanyereka nk'umukobwa umwe wenda ari maranyaka amafaranga afite imico itari myiza nkahita mvuga ni ya ikahita inyereka n'undi ikanyereka wenda ubwiza bwe umukobwa wubaha uca bugufi nkavuga ni nureba Imana iranyoboye urimo urumva rero noneho njyewe Imana ikimara Imana imamasezerano imbwira ibintu byinshi kubera ko buriya ikintu ngundira Imana yacu irasezeranya kandi gasohoza rero nukuvuga ngo twebwe nubwo iduha amasezerano bidusaba kwizera ibyo yatubwiye tukizera yuko izabikora nubwo ntibyahita biva ku kanya bishobora kubejo cyangwa agacama imyaka 8 nabyo birashoboka nukuvuga ngo wowe bigusaba kwizera noneho njyewe maze kujya ku rusengero ndabyibuka narakubiswe nambara ipantaro imwe nambara ikote rimwe ubuzima buragenda bubi ari buba bubi pe ariko ndavuga ni byange bikundi Imana yabanye na runaka igatabara runaka Imana yahaye uyu muntu ikamuha bino bintu nanjye niyo mana nkorera nanjye izabimo niyo mpamvu rero nukuvuga ngo narakubiswe ndabyibuka negereye umushumba twari dufite ndamubwira ni se mushumba buriya bishoboka bite ko umuntu ashobora kwakira Yesu umwami n'umukiza yarangiza akanyura mu ntambara zimeze gutya akaba yabura inkweto zo kwambara akaba yabura ipantaro yo kwambara ukaba wabwirirwa ukaburara ibyo bintu bibaho bishoboka bite arambwira ati reka nkubwire buriya hari ikintu Imana igikora igomba kukwereka ko inzira wari urimo naho uri kano kanya haratandukanye Yesu yavuze amagambo akomeye yaravuze ngo icyakora hari inzira ebyiri hari inzira ifunganye hari n'inzira yagutse hitamo imwe muri izo ngizo muri iyo nzira yagutse nk'uko babivuga ushobora kurya umwana
nkuko ushobora kunywa gacupa ushobora kwiba ibyo wakora byose iyo nzira yagutse birimo pe ariko iyo nzira ifunganye ikintu kiri icyambere ushobora ugomba gukandagira mu macupa y'ibimene ukayakandagira mu kabisa urumva ushobora guhuramo n'ubunyerere buteye ubwoba ushobora guhuramo n'umuriro ibigeragezo bimwe bikakaye ukabinyuramo muri iyo nzira ifunganye niyo mpamvu rero njyewe nimara kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza nari maze guhitamo ko ngomba kwikorera umusaraba narangizaga mukurikira we yaravuze ngo niba ushaka kunkurikira ikorera umusaraba uze tugende uwo musaraba rero wikorera ntabwo ari ukurya mayoneze si ukwicara si ukuryama si ukuba mu nzu nziza si ukuryama ku buriri bwiza oya ahubwo n'ibigeragezo uzanyuramo ahubwo Imana ikakwambika imbaraga zo kubinyuramo niyo mpamvu nangira ubwo buzima nabo bayemo maze kubabamo gusanizera Imana ndavuga ni byange bikunde Imana yabanye nange ndakoresheje umuhanuzi ahubwo njye ubwo njye kanyisangira iyo niyo Imana ngomba kwizera ndabyibuka haciyemo nk'ibyumweru bibiri maze kubatizwa ndi muri iryo shuri nibwo Imana yambwiye amagambo akomeye Imana yarambwiye ngo ngugize umuhanuzi imaze kumbwira ngo ngize umuhanuzi nekereza uburyo njye kuba umuhanuzi birancanga ariko kuba umuhanuzi ndashimira Imana si ukuvuga ngo ikujyanye muri Amerika si ukuvuga ngo ikurije indege byashoboka ko ushobora kurira indege urwaye ukagera muri Amerika ukagwayo urumva ahubwo uvuga ngo kuba umuhanuzi ni uko Imana igomba kuma message kandi message isobanutse ishobora gufasha ubwoko bwayo nuko ngo kuva kuri uwo munsi Imana imara kuma iyo message ya hari ibintu bitatu yambwiye ariko ndakomeza ndasenga kugeza kuri uyu mu minsi yatambutse haciyemo igihe gito ya cyane none nangiye gutangaza izo message ariko nabwo nigeze nkunda kubizivuga nabanje mfata igihe cyo gusenga n'inginga Imana kugira ngo ibanze inyobore inzira ubwo nibwo buhamya nahuye nabwo mvuze mu ncamake urumva waciye mu buzima bugoye cyane mu hahise hawe byaje gusaba iki kugira ngo wenda buse nk'ubuhindurwa kugeza uyu munsi watangire kuki ukomereza kuki ubahute uba mu nzu wenda warurimo uzamuka mu yindi hindura kazi byaje gute bitangira gute nyuma y'Imana kubwika igiye kugukiza ubukene inzara no guhangayika murakoze cyane n'ukuri buriya Imana ikintu cyambere kigora abantu n'ukuyizera iyo uri mu nzara ukizera yuko Imana igomba kukugaburira n'ukuri Imana irakugaburira n'ukuvuga ngo njyewe nabaye muri ubwo buzima ndabyibuka haciyemo icyumweru kimwe umugabo umwe niwe wigeze kumbwira amagambo akomeye arambwira ati reka nkubwire ndashaka ko nkujyana mu mujyi nkakujyana hano ku iseta ukagikorera amafaranga wabona igihumbi wabona 500 uzihangana ujye urya yo ngayo ndabyibuka kimara kunjyana na narahuritse mu gihe abandi bikorera ibintu bakabaha nk'ibihumbi bitatu njye bamaga 500 cyangwa bakama 600 ubwo buzima ndabwihanganira bwari ubukarani wanabimenye nkicara ku gasima 500 600 ariko ndashaka kukubwira buriya Imana igiteza ikibazo kugira ngo ishake igisubizo ndabyibuka nyimara kujya kuri ako kazi nyuma y'icyumweru kimwe nibwo baje kumagarika bamaze kumagarika none ya 300 ndayabura noneho umupapa umwe niwe wambwiye ati rero ndabona bikomereye nabi wowe gwino wicari hari iwanje ugira ko wabona igihumbi cyangwa bibiri ni ukuvuga ngo kuva kuri uwo munsi namaze kugerayo mu by'ukuri tubana neza ndamucururiza kugeza na n'uyu munsi ubuzima bwarahindutse nawe urabibona urimo urandeba uti hari ubutumwa cyangwa se message eshati Imana yaguhaye ati wari waratinze kuzivuga kuko wabonaga igitari cyagera ataka igihe kirageze kugira ngo ubashe kubashyira hanze izo message eshati Imana yaguhaye izo message eshati niba taramatsiko niba taribanga ni izi Imana yaguhaye kugira ngo zigeze ku bantu muri rusange murakoze cyane muri iyo minsi maze kwakira Yesu umwami n'umukiza haciyemo ibyumweru bibiri ndumva ari bitatu ariko n'ibyumweru by'ukwezi ko ariko utarashika ndanyije nibwo naryamye maze kuryama nza kugira inzozi ngira inzozi n'umuhaza umumama hari haje umumama wari wambaye ibitenge kabisa pe byacicaguritse ubona umukene cyane arangije arambwira ngo nubwo utazi impano yawe ariko iki nicyo gihe cyo kugira ngo umenye impano yawe arangije arambwira ngo nguhaye ijambo nguhaye ijambo amaze kumbwira ngo nguhaye ijambo arambwira ngo kandi uzasengera abarwayi bazakira arangije arambwira ngo ariko ngo hari abandi bantu ugomba kubwira hari abantu bamaze barimo barakorera Imana kugira ngo barye hiti hari abantu barimo barakorera Imana kugira ngo babone amafaranga ariko mu by'ukuri abo bantu urebye ntabwo barimo barakorera Imana ahubwo abo bantu barimo barishakira amafaranga ni ukuvuga ngo izo nizo message nahawe noneho message ya mbere ni ukubwira abantu bitwa ibigugu
ibigugu nabantu nabantu ubundi muri iki gihe tujyazemo Yesu yarabivuze aravuga ngo mu minsi ya nyuma ngo abantu bazaba bikunda cyane ngo abantu bakunda imiya ngo kandi abantu bazaba bazajya bahanura bavuga ko ari Kristo abantu bazajya bakora ibitangaza bavuga ko ari Kristo nyamara atari Kristo nuko ngo iki gihe tujyazemo ni igihe umuntu yicara agapanga umushinga akavuga ati mu byukuri njyewe nshobora guhanura bikemera nshobora kubwiriza bikanunga nshobora kuririmba bikanunga nshobora gucuranga bikanunga ariko mwene data ikintu nshaka kukubwira ni iki ibyo ngibyo bitandukanye n'ubucuruzi no kuba washinga shop ugacuruza ibyo ngibyo bitandukanye no kuba ushobora kuba musimu bukwe ibyo ngibyo bitandukanye na business kubera ko ibyo ngibyo ni umurimo w'Imana urimo urakora kubera ko ubundi uyu murimo w'Imana dukora ni kugira ngo abari mu byaha bave mu byaha tubakure mu byaha tubashyikirize Yesu tubashyire mu biganza bya Kristo tuvuga ati asigaye Kristo we dore ngaba abantu noneho none muri iki gihe ahubwo abantu bari gukura abantu kuri Yesu ahubwo bakabazana mu nyungu zabo akavuga ati njyewe mu byukuri ngiye gusengera umuntu niba ufite ikibazo cy'uburwayi njyewe nategeka ubwo burwayi bugakira uri murumva uwo muntu urimo uravuga ayo magambo ari kuvuga ko yategeka ubwo burwayi bugakira nyamaze nago byakunda kubera iki kubera ko iyo ubundi wowe ubwawe nabwo ari wowe utegeka nyamavu Paul yavuze amagambo akomeye aravuga ngo napfanye na Kristo nzukana nawe arangije aravuga ngo ubu sinjye uriho ahubwo ni Kristo uri muri njyewe no kuvuga ngo wowe nago ukora ibyo nago ushobora gukora ibintu kubwawe ahubwo Kristo ni ugukoresha ni ugushoboza kuba wakora ibyo bintu navuga nk'iki gihe hari aba bishop aricara akamara kwiga amashuri ye yarangiza agategura umushinga akavuga ati mu byukuri ngiye kwishingira shop inako eglise nimara kuyishinga njyewe iyi ngiyi izambeshaho okay akabwira umuntu akamubwira tumva muri kano kanya ugiye kuva mu Rwanda uje muri Amerika akahita kubwira ati zamurira Imana icyubahiro mu byukuri uyu muntu kubwiye ngo ugiye kujya muri Amerika urebye neza ushobora gusanga uyu muntu nawe atarava mu Rwanda uyu muntu urimo urakubwira ngo Imana ugasanga nk'umuntu ni umusinzi yibera mu nzoga umu bishop akakubwira ati reka nkubwire nkurikije uko nkubona uratanga amafaranga ya naya ngaya nuko Imana irakujyana muri Amerika ukibaza uyu muntu Imana igiye kumujyana muri Amerika mu ruhe rwego ugasanga nk'umuntu nindaye ugasanga arasambana kumanywa arasambana ninjoro nibyo yiberamo ukajya kumva umuntu ngo Imana ngiguhaye imodoka ngo Imana iguhaye inzu nuko uvuga ngo bene data ndashaka kubatangariza ya magambo iki gihe tugezemo ni igihe Imana ije kubarana na buri wese no kuvuga ngo none bagiye kwicara bakora imibare niba ari ukwiriye guhembwa ahembwe niba ari ukwiriye nanone guhanwa ahanwa nabwo izita kuwuriwe kubera ko Eliya niwe wigeze kwifata aravuga ngo ninjye muhanuzi ngenye nuriho urumva nibyo baherutse gufata nuza gitwaza barangije ari kubwiriza sinza akantu yavuze barangije baragakata ngo ninjye muhanuzi ngenye nuriho ariko ndagira ngo ngubwire Eliya yaravuze ngo ninjye muhanuzi ngenye nuriho irangije Imana imubwira amagambo akomeye yaramubwira ati Eliya we uribeshye nubwo uri muratinya uwo mugore haracyari 2007 bitarafukamira bayari ni ukuvuga ngo haracyari abana batoya ewana bakiri ibereye mu makaritsiye bazavugira Imana bakayivugira ku rwego rukomeye cyane noneho uyu muntu ugasanga nk'umuntu araho umuntu 200,000 kandi ugasanga uhaye 200,000 agenda mu modoka ugenda n'amaguru abana be bariga ku kigo gikomeye wowe abana bawe nibaniga ugasanga ufasha agahene kawuraka urakagurishije kandi abana babo bagabo bari mu buzima bwiza ariko ndajya ngo nkubwire iki ni igihe Imana y'ubwayo igomba kwimanukira yarangiza igakora imibare yigakora imibare igakorana n'imibare okay kavuga ati okay yongwe twagiye twabaze ubu ngubu abantu wahesheje ubugingo ni bangahe abantu wabwirije amagambo y'agakiza nabahe ikavuga ati okay ahangaha warabikoze ahangaha wapi ni ukuvuga ngo iki ni igihe Imana igiye gukoresha abantu bakomeye abantu barimo barakora ibintu kugira ngo barye hite akicara agategura umushinga akavuga ati okay nshobora gutegura inkuru runaka ninegura inkuru runaka nzabona amafaranga kandi aya mafaranga ashobora kuba menshi nzamenyekana ku rwego rw'isi ariko reka nkubwire mwene data Imana yavuze amagambo akomeye iravuga ngo nzahagarara ku bitugu by'abapfapfa mbwira abantu banjye ushobora kubwiriza buriya ndashaka kugusobanura kino kintu ubundi iyo umaze kwakira Kristo Imana iguha ibintu bibiri iguhereza impano yarangiza ikaguha n'umwuka wera ishobora kuguha impano yo kubwiriza ikaguha n'umwuka wera uzagushoboza kubwiriza ibyo bintu ndetse uwo mwuka wera ubundi amavuta aragenda agasiga iyo mpano ku buryo niyo uri kubwiriza n'ubyumvise
yakira imbaraga, niba arwaye yakira impinduka zo gukira. Noneho iki gihe tugezemo ni igihe ahubwo umuntu nuko ngo Imana iyo imaze kuguha ibyo bimaze kuguha impano ikaguha n'umwuka wera, igihe iyo kigeze hari igihe iyo watangiye kubivamo wayinaniye yiyambura umwuka wera ikagusigira impano, ukabwiriza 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 ukaba nk'icyapa kiyobora abagenzi, ukaba uri kubabwira ati nimwigendere nimwigendera, nk'uko wagera ku cyapa cya kantine ugasanga bari kukubwira ngo n'umunzu harimo amata ukinjira icyapa kigasigara ku muryango. Ni ukuvuga ngo nawe rero hari uburyo bw'abantu ngo Imana iragukijije, Imana irakwambukije, Imana iragutabaye, Imana irakugaburiye, nyamaze nawe wowe ukaguma aho ngaho uri icyapa kiyobora abagenzi. Niyo mpamvu rero Imana noneho iki gihe tugezemo nicyo gihe cyo kugira ngo abitwe ibyapa bajye mu mibare. Ni ukuvuga ngo nibumve ngo barabwirije ngo tubona biciyemo, twarahanuye tubona biciyemo, twaracuranze tubona biciyemo. Ni ukuvuga ngo iki ahubwo nago bakagombye gutekereza ibyo bintu, ahubwo ni ukuvuga ngo barahanuye ibyo bahanuye Imana ibisiga amavuta. Noneho n'uwumvise ijambo akumva ijambo wenda Imana yamubwiye ngo kuko umwami Imana izanabara nicyo gitumye namwara. Ni ukuvuga ngo iryo jambo Imana ikubwiye ngo kuko ibizi kizagutabara nicyo gitumye utamwara ubivuze kandi Imana itarabikora, urimo urumva urize. None abantu hari umuntu ushobora guhamagara ku itangazamakuru ari umukozi w'Imana akaba atakuzira, mukaba mwajya mu biciro akakubwira ati ese amasaha abiri urama ngahe, ese isaha urama ngahe. Urimo urumva uyu muntu niba umuzanye imbere ya kamera, hari umuntu agomba kubwira uri muri Amerika uri mu byaha, uwo muntu akakira impinduka akavuga ati mu by'ukuri Imana irakora. Hari umuntu uri mu Bushinwa cyangwa se mu bihugu bitandukanye byiza uri mu buzima bubi ushobora kwakira Yesu. Niyo mpamvu rero Yesu twebwe yaradufashe aravuga ngo mwebwe muzafata abantu mubanzanire mubabwire inkuru nziza mubabwire ubutumwa bubakiza. None twebwe turimo turafata ahubwo abantu tukabikubira tukabizanira, muzana amafaranga yego muture turatura nimuturi ibiceri nimuturi note, ngize imodoka imwe ngize ebyiri ngize eshatu ngize enye ngire. Umuntu niba agize imodoka eshanu ukajya kumva nk'umuntu avuze ati njye uyu muntu muhaye inzu, undi ati muhaye imodoka. Urimo urumva uwo muntu niba yanagutuburiraga ahubwo azabikuba. Ni ukuvuga ngo rero twebwe ibintu turimo turakora ntabwo ari ukugira ngo turye hiti, ahubwo ni ukugira ngo dukore umurimo w'Imana. Niyo mpamvu rero bene data mbabwire inshuti z'umusaraba, nimba mushaka kwakira Kristo mukakira ubuhanuzi, mwebwe ubwanyu ugomba kubanza kwisuzuma ese ubundi njye ndi muntu ki ugiye gutabarwa n'Imana, ese niba ndwaye mfitanye iyihe communication n'Imana ku buryo nakira, ese niba mfite ubukene mbanye gute n'Imana ku buryo ushobora kunkura muri ubu bushomeri, niba mfite indwara Imana tubanye gute ku buryo yanyiza. Mu by'ukuri nimba ndi mideni ry'amafaranga angana gutya Imana tubanye mu buhe buryo, mfite kwizera kuhe ku buryo nakwizera ko Imana yamaye amafaranga. Ariko abantu barakubwira ngo ariko se hari umubishop umwe wigeze kuvuga ijambo rikomeye ndaseka ndatembagara, haravuga ati ariko reka mbibarize ubundi ko mubapfuma amafaranga muyajyana ni ukubera iki ngewe mutayamba. Mubapfuma muyajyanayo, none niba ngewe nkuhanuriye kubera icyo utayamba. Ariko reka ngubwire uburiya Pawulo yavuze amagambo akomeye, aravuga ngo njyewe iyo nza kureba mu basirikare bakomeye nari uwa mbere, iyo nza kureba mu banyabwenge nari uwa mbere, iyo nza kureba mu bafite ubutunzi nari uwa mbere. Aravuga ngo ariko ibyo byose ibyari inyungu zanjye nabihinduye igihombo kubwo kuronka Kristo. Niyo mpamvu rero Yesu akimara kumena amaraso ni ukuvuga ngo twebwe yaradukuruye, ubundi nabo babishopu ntabwo bari kuba bakibukwa, ahubwo sinzi impamvu bishyuza amafaranga. Ahubwo iki ni igihe twebwe tugomba gukorera Imana mu by'ukuri. Ubundi Imana hari uburyo yatungaga abantu ikabatungisha manu. Manu yazaga gute? Manu ni nk'igihe umaze kubwiriza wakwitahira utigeze ujya no mu biguzi no mu biciro, ukajya kumva umuntu arakubwira ati njyewe bitewe n'uburyo wavuze Imana kabisa akira ngo ibi birugende ugure umuceri. Ubundi uko niko Imana yatungishaga abantu manu. Ariko ubu ngubu urajya kubwiriza mu giterane runaka ugasanga baguciye ibihumbi 200. Cyakoze nange reka nkubwire kino kintu, buriya nimba mbizi neza ko ushobora kunumira ngo nze kubwiriza, njyewe nkaba mbizi neza ko abonje kubwiriza binjiye bishyuye, mu by'ukuri nanjye ugomba kunyishyura. Ugomba kunyishyura utarukunihe n'ababandi rero reka nkubwire ahantu dutandukaniye. Okay, niba mbizi neza ko ngiye muri konseri, iyo konseri
nkasanga iyo konseri ni uburyo bwo kwamagana ibiyobyabwenge no kurwanya ibiyobyabwenge aho ngaho nabwo ndi bwishyuze ni message ngomba gutanga muri abo bantu bari mu biyobyabwenge kugira ngo bongere bahindukire bakire Kristo noneho niba ngiye nko mu giterane cyo wenda tuvuge wenda mu bikorwa ubona wenda bya leta wenda uburyo bwo kwirinda gukoresha agakingirizo ibindi n'ibindi aho ngaho nabwo nakwaka amafaranga ariko nimba ubizi neza kunumiye mu giterane icyo giterane ukaba ukinumiyemo ukaba watumiye abantu abo bantu wabishyuje ugasanga umuntu yinjiye yatanze bibiri yatanze bitanu nange icyo gihurangishyura kubera ko nabwo uwo ngubu ukiri umurimo ahubwo iba yabaye business kubera ko abonje kubwiriza nabo bishyuye n'urese ni kubera kinge utanyishyura ndaza mbwirize abantu bihane kandi niyo ne gufite kandi wabishyuje urama amafaranga urumva ariko rero hari abantu noneho usanga naho batakagombye kwaka amafaranga ugasanga barahaka amafaranga niba ushobora gusengera umuntu ubizi neza ko uwo muntu arwaye ushatse kumbwira gute ni kubera icyo uwo muntu ushobora kumwaka amafaranga kandi arwaye kandi ibyo ngibyo biri mu nshingano zawe kuba wasengera uwo muntu urwaye kugira ngo akire ariko wowe ugasanga umwatsa amafaranga ugasanga umuntu ararwaye uramubwiye ngo uzaze mu rugo kandi mu byukuri biri mu nshingano zawe no kuba wamusanga kubera ko ako ntakazi urimo Imana yaguhaye akazi kandi ugomba kugakora neza. Nago ushaka kumbwira ukuntu umuntu yaba afite ikibazo runaka ukamubwira ngo uramba yangaje. Oya. Ahubwo uvuga ngo wowe musengere Imana ikore igitangaza, nimara gukora igitangaza nabwo rero urabugikoze. Oya, wowe urasenga bitewe no kwizera. Ubundi gusenga se n'amagambo menshi. Ushobora no kubona umuntu urwaye ukavuga ati Kristo we bitewe n'imbaraga ufite n'ububasha ufite. Uyu muntu nakiri. Uwo muntu Imana ikabira mukijije. Ukatuvuga ati noneho rero hari abantu ujya kuno kabona asavuga ati ngiye mukozi w'Imana nkwe nguhaye 500,000 uwo muntu rero uhaye ibyo 500,000 iyo adafite imbaraga z'Imana n'ukuri ku Imana arahirimo niyo mpamvu nshaka kubwira ababene data iki gihe tugezemo n'ukuri ku Imana iki ni igihe Imana igiye kubarana na buri wese uri gukora umurimo w'Imana akabwiriza ari business agahanura ari business agakora ubutubuzi mu murimo w'Imana n'ukuri pe ndamubwiza ukuri guhirwa zahirwa amafaranga zayabona kurya zarya abana baziga inza zazigira amamodoka zayagira ariko ingororano zizarangirira hano mu isi niyo mpamvu rero nshaka kubwirana none abandi bantu icyiciro cya kabiri n'abantu babonye imirimo y'Imana bari bagerwa umuntu yarasenze aravuga ngo mana bitewe n'ubushobozi nubitewe n'uburyo meze bitewe n'uburwayi nuramukunyijije iyi ndwara byashoboka ko yari kanseri byashoboka ko yari diabete byashoboka ko yari malaria byanashoboka ko yabana grippe urumva uwo muntu agasenga imana akabwira ngo mana nuramukunyijije ngenza gushimira nkuko bikwiriye none uwo muntu imana yaramukijije yaribagiwe none uyu muntu Imana yaramukijije ntabwo yibuka amagambo yigeze kwatura we abwira Imana ko ubundi babyita guhiga yarahiza ariko niyahigura noneho hari undi muntu yasenze avuga ngo Mana nuramukumaye urubyaro njyewe nzagushimira ndashaka kubabwira umudamu witwa Gahana Hana niwe wageze gutya yazaga imbere y'iteraniro bitewe n'uko yari ingumba yagera imbere y'iteraniro abantu bakamuseka abapasiteri bakamuca amazi bakamusuzugura ariko ndakubwiza ukuri Hana yahize umuhigo aravuga ngo Mana umunsi wamaye umwana njyewe nzaza imbere y'iteraniro nshimira umva nkushimire abantu bose babireba ariko umunsi Hana Imana yamuhaga Samweli yahagaze imbere y'iteraniro arangije aravuga ngo ninjye wa mugore wa wundi mwasuzuguraga umwe mwacaga amazi uwari ingumba arabyaye none arahetse urumva we yatura amagambo y'ubutsinzi imbere y'iteraniro ariko hari abantu bavuze ngo mana nuduha umwana nzagushimira none abo bantu barabyaye nabwo babyibuka none hari abandi bantu bari bafite inzara baruhijwe n'ubukode baruhijwe n'ingo bavuga ngo mana byashoboka gute ko natwe wadukura muri ubu buzima imana ndakubwiza umuririmbyi ne waririmbye aravuga ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga imana ngazafashwa no gusenga nabwo azagira ubwoba none abo ngabo barasenze bamaze gusenga imana irangije irabasubiza baribagirwa niyo mpamvu nshaka kubabwira bene data nshuti z'umusaraba mu nkurikiye iki ni igihe umuntu wari we wese imana irimo irakora mu buryo bukomeye ishobora gukoresha umuntu udafite amaboko ishobora gukoresha umuntu udafite amaguru ishobora gukoresha umwana mutoya iki gihe abantu bitwa ngo barazwi cyangwa bamaze kugera kuri hiti ngo naba bishop cyangwa se nabaririmbye aho ngaho nabwo ari iki gihe rwose reka nkubwize ukuri imana irimo irakoresha abantu batazwi niyo mpamvu nshaka kukubwira ngo imana irimo irakoresha abantu batazwi ni ukuvuga ngo abazwi barazwi nyine byararangiye ubu barimo barakoresha ibyubahiro bafite no kuba bazwi ariko ubungubu imana irimo irakoresha abantu batazwi nta kuntu se abo twita batazwi nabo barimo barakora kugira ngo bazamuke bamenyekane be nk'abandi
reka nkubwize ukuri buriya hari ugukora ikintu ukagikora kubera runaka ukaba wakwica ukavuga ati Bishop Yongwe amaze kubona amafaranga kubera yabigenje gutya na gutya agahanura gutya na gutya nanjye ngomba guhanura gutya kugira ngo mbone amafaranga ariko uwo nguwo uri gukora ibyo bintu arimo aribeshya kandi cyane nazi Yongwe ngo yakoresheje izihe nzira nazi Yongwe ngo yasenge abantu mu buhe buryo nazi Yongwe ngo yabonye ibyo bintu gute ntabwo azirugagi ngo yabonye ibintu gute ntabwo azigitwaza ngo yabonye ibintu gute ugasanga arimo arakora ibintu ashaka gukurikira abo ngabo ariko ndashaka kubwira uwo muntu ni ukuri pe arimo arazamuka nabi uwo muntu arimo arazamuka nabi ashatse ahubwo yasubira hasi akongera akazamuka bundi bushyashya kubera ko arimo aragana genome uwo muntu yakagombye gusenga Imana ahubwo yikamwambika imbaraga ikamwereka uburyo agomba kugenda byashoboka ko ushobora no kuba udafite n'akazi kandi ugakorera Imana rero nimba ushaka kugira imodoka uri kwibeshya hari bamwe bavuga ubutumwa kazi tuzi bakomeye mu Rwanda navuga mama Charlene mvuge wenda n'igihozo aribo mfatiraho urugero bagiye bamenyekana mu rimo wivuga ubutumwa bitewe no bamenye bagiye batanga bukomeye bujyanye n'ubuzima bwabo abenshi ti aba ntumura DP baduhimbira uhamya kugira ngo tubashe kuba convinced n'ubuhamya bwabo twumva iby'igisho batwigisha ndetse byose bikaza ku mutwe w'abasengera mu idini rya ADPR ikintu ngicyo ngicyo kivuga hiki bora mwene data reka ngusubize kuri icyo kintu ubundi hari ubuhamya hari n'ubuhamya bufite ibihamya no kuba ngo ubuhamya ni umuntu ushobora kukubwira ibintu ariko ukaba washaka umuntu ushobora kubuza n'ikintu na kimwe kuri ubwo buhamya bwe kuri ubwo buzima bwe ukakibura ariko hari umuntu ufite ubuhamya kuburyo kuvuga ngo baza barunaka barunaka bose baranze ugasanga ubwo buhamya bufite n'ibihamya ariko ndashaka kukubwira mwene data buriya iki gihe turimo wasanga bafite ubwo buhamya na wamenye ariko iki gihe turimo ni business okay nshaka ubuhamya mfashwe nshaka ubuhamya ngirirwe gutya uwo muntu agakora ibyo bintu kugira ngo atabarwe uwo muntu agakora ibyo bintu kugira ngo atabarwe ariko ndashaka kukubwira ko abo bantu mu byukuri ushobora no kumva batanga ubwo buhamya wareba imbuto zabo mu buzima busanzwe ukazibura ukumva ngo runaka yavuzwe gutya hari abagiye bavugwa ukumva ngo runaka avuzwe gutya kubera ko bumva ngo bamaze kuba ibikomerezwa Imana niyishyira hejuru kandi niyikubita hasi nina yikura hasi igashyira hejuru niyo mpamvu rero nakubwira ngo abo bigize ibikomerezwa bazabarana n'Imana reka mfate uyu mwanya ngushimire ku mwanya baduhaye niba ngo watsonya tugutumira utano mundi wongere utugezeho ubutumwa bwiza bw'Imana muri rusange ni byinshi wenda wasobanura ku bijyanye n'ibyo bijyanye n'ivuga butumwa ndafata uyu mwanya mbashe kuba wenda nagusaba ube wasoreza ku ijambo rimwe ry'Imana ryanditse muri Bibiliya ugendana cyane ndetse wenda unasoreze no kwisengesho ubundi tubashe kuba twakwanzura ikiganiro cyari kiganjemo ibyivuga butumwa twagiranye kuri uyu munsi murakoze cyane Imana ibaho umugisha reka dusome ijambo ry'Imana turisorezeho ni ijambo dusanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere turahera ku murongo wa kane tugeze ku murongo wa gatandatu igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa kane kugeza ku murongo wa gatandatu bibiri tubwiye ngo iki bibiri tubwiye ngo nuko abateraniriza hamwe abategeka kuta ava i Yerusalemu ati ahubwo murindire ibyo data yasezeranije ibyo nababwiye umurongo wa gatanu kuko Yohana yabatirishaga amazi ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirishwa umwuka wera umurongo wa gatandatu nuko bamaze guterana baramubaza bati mbese mwami iki nicyo gihe wenda kugaruriramo iki nicyo gihe wenda kugaruriramo ubwami mu Bisiraheli umurongo wa karindwi kugira ngo tusorezeho arabasubiza ati si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa igihe cyangwa ibihe ni data wagennye reka uyu murongo wa karindwi musubiremo arabasubiza ati si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa igihe data yagennye n'ubutware bwe wenyine icyo nshatse kuvuga ni iki no kuvuga ngo iki ni igihe kujya ngo ngasorezaho dusenge nyite mbihuza n'aba bantu n'ubundi no kuvuga ngo ubundi intumwa za Kristo cyangwa se abigishwa ba Yesu bo bari babizi neza ba Paulo bose ba Yohana bose bari babizi ko Yesu naza bari bategereje Mesiya bari bazi ko Mesiya naza ari umuntu uzabuje guhindura ubuzima bari babayemo abari abagaragu bakaba abami abandi bakaba batambyi abandi bakaba abasirikare bakomeye bumvaga ko aje guca
mbega aje guhindura byinshi noneho batangaye ubwo Yesu yazaga nabwo banabimenye ahubwo Kristo yarahageze bitewe nuko bari bamwiteguye bazi ko bazava mu bukene akabagaburira babona wapi bazi ko ibibazo barimo ubukode barimo bazabuvamo bazi ko ni ibintu byinshi navuga none uko bari bategereje Mesiya nabwo ariko yaje none Kristo yaje ari umukene none havukira mu kiraro avukiye mu kiraro Yesu bamumenye mu bitangaza yagiye akora bamwe baramwemera ariko abandi ntibamwemeye kubera ko ajya kubambwa abamubambye n'abataramwemeraga kubera ko Mesiya ndabyibuka Kristo amaze kuza nibwo bamubajije amagambo akomeye ubwo yari amaze kuzuka agirana ikiganiro nabo noneho barangije bamubwira amagambo akomeye baramubwira ngo se mwami data iki nicyo gihe data agiye kugarura ubwami mu Bisiraheli mbega ni gihe agiye gushyira ubwami mu Bisiraheli abami bagiye kuba abami abasirikare bakaba abasirikare arangije avuga amagambo akomeye arabanga ngo ibyo ngibyo si ibyanyu kubimenya ibyo ni ibya data wenyine ugomba kumenya ibye noneho asoza avuga ijambo rikomeye nibwo yavuze ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira nuko ngo Yesu yarenza azamuka bararamye arazamuka agera muri metero ebyiri arenda renga bakiraramye babona aragiye nibwo abamarayika bamanutse batatu barangije barabaza se mwabagabo mwe ko muraramye muri mumurareba iki arangije aba bagabo abamarayika barababwira ati reka mbabwire uko mumubonye agiye agenda niko azagaruka none iki gihe abantu barimo barababwira ibintu bakababwira ubuhamya bakababwira ibitangaza kandi mu ukuri ibyo ngibyo uretse Imana yonyine ibifite mu butware bwa iki ngiki nabwo Imana wayitegeka ngo utabara umuntu gaburira umuntu ambika umuntu muhibi nibi ngibi nago byakunda ahubwo ndashaka kubwira bene data mu butware bw'Imana mu bushobozi bw'Imana niba ufite uburwayi izera Imana wowe usenga Imana wowe uyizere gusa uvuge ngo njyewe bitewe n'uburyo niyumva mu mutima wanjye Imana yakora ibi ngibi ndakubwiza ukuri Imana izakugira neza singo ngubuhanuzi hari umukobwa wenda nsoreze kora aka mumbabarire cyane wende iminota nagiriye hari umukobwa ugira imyaka 40 yagira imyaka 40 akavuga ngo ndapfuye ngo ndagumiwe ngo ibiki n'ibiki yajya ku mubishop akambwira ati yewe we baraguhambiriye dore baraguhambire bakuziritse hariya ahubwo uzahava gute bakuziri bafashe ijipo yawe bayijugunya mu mazi niyo mpamvu wahambiriwe urumva none se reka ngubwize ukuri baraguhambiriye uwo mu bishop ni ufite ubushobozi bwo kuguhambura nawe ubwawe bitewe n'uburyo wumva ufite umutima wawe communication ufitanye n'Imana nabwo baguhambiriye ahubwo tegereza igihe cy'Imana yashyizeho abantu barimo barirwanirira bakareka bakanga gutegereza Imana ngo ikore ibyayo ahubwo bakirwanira bakavuga ati uyu mu bishop mbwiye ibi bintu reka muhaye amafaranga bizagenda gutya na gutya ariko mwene data tegereza igihe cy'Imana n'ikigeri zakora niba ufite imyaka 40 na 60 yabukora niba ufite imyaka 50 uri umusore na 70 Imana yabukora kubera ko na nyuma ya zeri irakora nababwira ngo nimwizere Imana mwe gukurikira ubuhanuzi kandi ndahamya neza ko Imana izabana namwe reka dusoreze kwisengesho reka mbasengere bene data ahasigaye Imana itwambika imbaraga buri wese ahana reka nkubwize ukuri mwene data ndasigana nomero zanjye mu byukuri twese dufatanye gusenga dusaba Imana tuyibwire ngo Mana ongera utwambika imbaraga ndashaka kubwira abari ibikomerezwa muvuge ngo Mana twishyize hejuru tugira ubwibone dukunda imiya twikururira ibintu aho kujya dukurura abantu tubagukikirize none muri kano kanya duciye bugufi ndetse buri wese agira isengesho asenga kandi ndashaka kubwiza ukuri mu byukuri nanjye Imana iyo gusengera umuntu agakira ndayifite ariko njyewe sinirwa mvuga amagambo menshi ngenda kubwiranira kanwa ubwire niba ubizi neza yuko uri umunyabyaha ntabwo muri kano kanya nagusengera wowe banze uce bugufi wihane numara kwihana umbwire dusenga Imana ni amagambo atatu nuko uzamura amagambo atatu ufite kwizera gukomeye cyane Imana igakora igitangaza ahasigaye reka dusenga Imana buri muntu ufite kwizera ndahamya neza Imana iramugirira neza ahasigaye nomero ndazivuga maze gusenga Mana data wa twese nyaguhora ku ngoma ndagushimiye ku bw'uyu munsi ndagushimiye ku bw'uyu mwanya wiri jambo wizi message washakaga gutanga mu byukuri wavuze amagambo akomeye ijambo ryawe ryarambwiye ngo mu mahanga yose ukubahaga kuri ibyo gukiranuka uramwemera none abantu basigaye babwira abantu bakurikije za kavukire abantu basigaye bahanurira abantu barebye amashuri abantu basigaye bahanurira abantu barebye za konte abantu basigaye bahanurira abantu barebye
inzego barimo ariko muri kano kanya ubwiye abitwa ngo bari hejuru ubwira ndetse n'abamaze kuva mu ngeri zijya zitandukanye mu bibazo bitandukanye umaze kubwira abari mu buzima bubi niyo mpamvu muri kano kanya ngusabye mwami Imana uzubane natwe reka muri kano kanya kubera ko uje kubarana n'abagukoreye by'ukuri ariyo mpamvu uje kubaha ingororano ndagusabye kugira ngo muri kano kanya wongere ugendagendere iriya mitima y'abari ababyeyi bagiye bakorera Imana barangiza bagatangira gukora ku nyungu zabo reka ugenderere imitima y'abari abapotre n'ababishopu ubagenderere nabo mu mitima yabo wongere ubibutse inzira z'igisiyoni ubibutse ko hari abana bato nabo bazagukorera kandi bakakuvuga nk'uko bikwiriye ndagushimira rero ko hari byukoze hari indwara ukijije harabo ugaburiye harabo wambitse harabo wishyuriye ubukode ibyo byose ndabigushimiye kubw'iyo mirimo reka muri kano kanya mwami Imana ukomeze kubana natwe kandi ndagushimiye kubw'uyu mwanya mwiza kuba bene data bamaze kuduha umwanya maze ndetse n'abamaze kumva izi message bakazakira reka bose ubagirire neza kandi uhindure imitima yabo ndagushimiye kuri Imana yumva gusenga ni mu izina rya Yesu amena bene data bitewe n'umwanya dufite mutoya reka dusoze mbabwira nomero za telefone kugira ngo nimuntu adukenera muzatubone kubera ko ndahamya neza dufite igihe gito ubundi twaganira cyane ariko ndahamya neza buri ko Imana izatanga message tuzagenda tuzitambutsa nomero za telefone ni 0782 0472 0782 0472 0472 ahasigaye Imana iduhana umugisha Shalom Shalom yego ndagushimiye cyane kwitabira utubire bwacu murakoze cyane namwe Imana iba umugisha kandi ndabashimiye yego reka mfate nange uyu mwanya nshimire mwe mwese mwari mudukurikiye kuri TV bose babireba bwa rutumwa butoroshye cyane bimwe ko mwiganjemo ijambo ry'Imana message zigera muri eshatu yari yarahawe n'Imana agejeje kuri mwebwe yaba abakristo cyangwa se nabakozi b'Imana muri rusange aribo bitwa abahanuzi cyangwa se ahubwo butumwa muri rusange ngayo nguko ushaka gutanga igitekerezo asigatoya uga collection se na subscribe niba ushaka kugira icyo umuvugisha nimero yakubwiye ndetse no musi gatoya uraza kwisangamo nimero ya telefone ye akoresha ubundi tujye tugenda tubana umunsi kuni yitwa Jean Vier ni TV bose babireba bye.